Yarezwe Bajeyi. Uyu mugani baca ngo yarezwe Bajeyi wakomotse kuri Bajeyi ba Sharangabo rya Rujugira rwa Mazimpaka ahinga mu mwaka w'1700. Ubuca iyo babonye umwana cyangwa umuntu mukuru w'ipfayonza gitesi, nibwo bavuga ngo yarezwe Bajeyi. Umwami witwa Yuhi Mazimpaka yari atuye ku ijuru rya Kamonyi, bakajya bamuteranya n'abana be, bituma abahiga arabahihibikanya, kugeza ubwo yishe uwitwa Musigwa yakundaga cyane. Amaze kumwica yigunga mu nzu iminsi 3, nibwo yasohokanye igisigo cyitwa Singikunda ukundi. Musigwa amaze kubigwamo, uwitwa Rujugira nawe agira amakuba, yica imfizi ya se yitwaga Rushya. Yibutse ko Mazimpaka yahimbye igisigo cyitwa Singikunda ukundi, abona ko atamuhonoka aracika, acikira mu Bugesera bwari butaraba ubw'u Rwanda, acikana n'umugore we Karira, bafitanye utwana tubiri tw'indahekana, Murikanwa na Sharangabo. Bajyana n'umugabo Ndabaramiye w'Igihinga na Ruzege muri komini Taba, n'umugore we Mupfasoni n'umuhungu wabo Rubanzabigwi. Baragenda bageze i Bugesera barahakeza, barahakirwa, biberayo bagubwa neza. Haciye iminsi Mazimpaka yibuka ibyo kuraga ingoma, atuma kuri Rujugira ngo ahunguke amuzungure. Rujugira yanga kubyemera kuko yakekaga ko se amuresaresa ngo abone urwaho rwo kumwica nka Musigwa. Amaze kubyanga i Rwanda bacura inama yo kujya kwiba umugore we Karira, bati nagera mu Rwanda akiyumvira imvaho azatuma ku mugabo we amwizeze akunde agaruke. Baragenda bazana Karira n'abana be rwihishwa, Rujugira atabizi. Bamugejeje ku Kamonyi bacura indi nama yo kumwubakira kure yaho, bamujyana ku kivumu cya Mpushi na Nyerenga muri komini Nyamabuye Gitarama. Nuko Mazimpaka amaze gutanga, murumuna we Muteye n'Abiru bimika umuhungu we Rwaka, ariko amugara bidatinze. Bavuga ko ari ingoma yamurashe kuko atayirazwe na se. Nuko batumira kuri Rujugira bamusobanurira uko ibintu bimeze, baramwimika yitwa Cyirima, ni nawe nyir'ibisigazwa biri mu bushyinguro i Butare. Ariko mbere yo kumwimika babanje kunywesha, ubwo ni ukuroga, umugore we Karira by'ubwiru, kuko yari yaracikanye n'umugabo we, dore ko mu Rwanda gucikana n'umugore cyangwa imbwa byari ikizira. Bavugaga ko umugore ari uw'ibwami, imbwa ikaba ishumi ry'ibwami. Uwabaga yarabicikanye nyuma agacikuka, umugore we yamutaga iyo ngiyo, imbwa akayica, akabona kugaruka mu Rwanda. Karira bamaze kumwica, umugabo we amaze kwima ingoma y'u Rwanda, abaza aho ari n'abana be, bamwerurira ko yapfuye, naho abana bakaba bari ku kivumu cya Mpushi. Arumirwa arababara cyane, nibwo avuze ijambo ry'agahinda ryahindutse umugani ati ntabyera ngo de, iyo nima Karinga ndi kumwe na Karira. Nuko atumiza abana be bombi, Murikanwa na Sharangabo, abubakira urugo rw'imbonera nk'aho yarwubakira nyina yakundaga cyane, abaha n'ibihe byo kurarirwa. Igihe cyagera akaza muri urwo rugo yabubakiye, akarumaramo iminsi iruta iyo mu zindi ngo ze, abakundwa akaza mu kigwi icya Karira. Sharangabo amaze kuba umusore, Murikanwa nawe amaze kuba inkumi, Sharangabo baramushakira, ararongora, abyara umwana w'umukobwa bamwita Bajeyi. Amaze kuba inkumi, isekuru Rujugira amushyingira Rugira rwa Semakamba ya Busyete, uyu w'umukurambere w'Abasyete. Rugira atahirira kwa Rujugira. Igihe cyo gutaha kigeze, Rujugira abaha umurera n'ubugoyi ho ibirongoranwa. Rugira na Bajeyi bamaze kugera mu butware bwabo, Bajeyi ayoberwa iby'urugo n'imirimo yerekeye abagore bakize gitware. Bimaze kumuyobera, inkuru igera kuri sekuru, atumiza Rugira, atinya kumubwira ubupfayongo bw'umwuzukuru we. Noneho Rujugira yitumirira Bajeyi ubwe. Ahageze amufatiraho, yoherereza Rugira undi mwuzukuru we witwa Nyamashaza, aba inshumbushanyo ya Bajeyi. Bajeyi aguma aho arandagara cyane, bukeye rubanda bakamukwena bamufatiraho. Babona umwana wibuza uburyo yipfayonza gitesi cyane uw'umukobwa, bati nyagucwa ugiye kwigira ka Bajeyi. Yananirana bati mwene naka nimumureke yarezwe Bajeyi, kuko bamutetesheje akaba umupfu utazi ururo n'icyatsi, akaba Bajeyi ba Sharangabo. Kurera abajeyi ni ugutetesha umwana agapfayonga. Abakuru n'abatoza, mutoze ishyaka ry'u Rwanda. Genda ikazadi kora zeredededede, ningera ku gasongero k'umunara w'ubuntu nzaba imfurajuru.